Uri mu bakinnyi bashya ba Java Innovatec Pro Team. Ni ikipe wasanze gute kuva yigezemo? Urebye ni ikipe nasanze meze neza. Ikintu cya mbere ndashimira iyi kipe nye Java kuba yarangiriye icyizere kuba nayizamo. Urebye nta kibazo cyameze neza. Hari amazina akomeye mwahoze mukinana muri Team Rwanda n'andi makipe wanyuzemo. Ni ibintu wakiriye gute no gukinana nabo kongera guhura nabo? Ni ukuvuga ngo nabyakiriye neza kuko abenshi turamenyeranye, twakinanye mu makipe atandukanye. Urebye ni nk'aho nyine n'ubundi ari ikipe nari nsanzwemo, keretse ko ari kuvuga ngo kuko bagenzi banjye bari nabasanzemo nabyakiriye neza. Ni ukuvuga ngo njye ahantu nari ndi mu mirimo itandukanye, ariko sinibagaga igare rimwe na rimwe naritozaga. Urebye twaje kugirana ikibazo n'ikipe nabagamo Benediction, biba ngombwa ko nsa n'uhagaritse igare, ariko bitaturutse ku mpamvu zanjye. Urebye uwari wese avuga ibye, ariko sinabigerageje kuko nabonye nta kandi mfite famiye, nabonye ko nta kandi kazi nakora. Kazi nakoze kuva ndi umwana mfite imyaka 18 ngira ngo ni umukino w'igare. Umukino w'igare ni wari untungiye umuryango. Nabonye rero bisa nk'aho bibaye nko guhindura, numva ko nawe ntakwicara kandi mfite umuryango, ariko mu mutima no gutekereza igare kuko impamvu ntagenge yose ziturutseho, nako byaje gukemuka. Ugarutse mu igare, wazanye izina? Ni uvanga ingamba nazanye ni ugukomeza kuzamura ishema ry'igihugu, gufatanya na bagenzi banjye tukazamura ibendera ry'igihugu nk'Abanyarwanda. Ikindi ni ugufatanya nk'Abanyarwanda tukagaragaza gufasha barumuna bacu muri make ni ibyo. Urebye nta birashoboka kuba umuntu azifite, we cya mbere ni imyiteguro. Urebye turi kwitegura, ntago nzi ngo turi de wani nzayikina kuko ibyo bigena umutoza. Urebye imbaraga kuri njyewe, numva mu mbere zigihari imbaraga zanjye. Uramutse ugize amahirwe noneho umutoza akagutoranya mu bazakina Tour du Rwanda 2024, niba ntibekereza abari inshuro ya 14 yawe bose, ni wowe mukinnyi n'ubundi n'uyu munsi ni wowe umaze gukina Tour du Rwanda nyinshi, ubyumva gute noneho kuba uri kuri urwo rwego? Noneho bizaba bivuze iki noneho uri mu muhanda? Kuri njyewe ikintu byaba bivuze, kuri njyewe ndabyishimira kuko numva bimpa n'imbaraga, kuko numvuga ati Bosco amaze gukina Tour du Rwanda nyinshi, hari ngomba buri mwaka ngomba gukora icyo ngomba gutandukana n'umwaka ushize. Muri make kuri njyewe biranshimisha cyane no gufasha na bagenzi banjye ibintu nk'ibyo. Murakoze cyane.